aya nta kundi impamvu avuze ko ariko turi inzererezi wenda ubwo nuko nyine ari kutubona hanze ndetse ko yanze ko n'ubundi twinjira nta kundi yabivuga nyine ubwo nuko nguko yumva bimurimo ashaka kubivuga. Ni bamwe mu banyeshuri biga groupe scolaire cya hafi iherereye mu karere ka Nyarugenge mu murenge wa Gitega basaga ijana bamaze igihe gisaga ibyumweru bigera kuri bibiri bakurikirana amasomo yabo mu kigunda nk'uko basobanurira icyatumye bayakurikiranira muri ibi bigunda barimo. Aha twebwe batwirukanira amafaranga y'ishuri utayazanye bakamukubita uwazanye make ngo ntabwo ngayo ngari amafaranga twibaza ati amafaranga ntaya Munize Valence Perefe wacu ariko ubuyobozi bw'ikigo buravuga yuko mutajya mubwira ababyeyi banyu uko bagomba kwishyura ababyeyi aba bafite barababwira uko ari n'icyo babazana nizanye umubyeyi wawe bakamusuzugura mu babyeyi arasuzugurwa hari n'icyo adufata akajya kubwati uwo rimbwa n'undi ntacyo uzimarira twibaza tubuse turi kwiga umuntu akatubwira n'ubundi ntacyo tuzimarira tuzabimbwa. Amaherezo urabona arayahina muraguma aha ngaha muri ibi bihuru. Amaherezo nyine tureba nk'abana twigana tukabatira note tukiga twaza hano nyine bakongera bakatwicaza tukarinda akabanza bataba bakadutiza none tukongera guhurira hano. Mu gihe akubwiye ko nawe ufite nta kundi wabigenza niba yaranaje hano akavuga ngo agiye kuyashaka bakakwirukana nta kundi nyine wabigenza urata babirukana bigahitamo ugakomeza muza no kubera iki umuntu yiga ntago yareka kuza nta kundi impamvu avuze ko ariko turi inzererezi wenda ubwo nuko nyine ari kutubona hanze ndetse ko yanze ko n'ubundi twinjira nta kundi yabivuga nyine ubwo nuko nguko yumva bimurimo ashaka kubivuga. Umuyobozi w'iri shuri kuri iki kibazo tuvugana nawe Uwimana Makiri yavuze ko ahubwo aba bana bakagombye kuba batwarwa mu bigo by'inzererezi ndetse anongera ko ikigo kitazakomeza kwikopeshereza ibiribwa bigaburirwa aba bana nk'uko yabidutangarije. Nashyiraho kamera tukaganira kuri kamera. Oya ntabwo ndire dufite kuri kamera kubera ko kuva twatangira umwaka turi kugaburira abanyeshuri kandi ababyeyi bafite mu nshingano kugira umusanzu batanga wo kugaburira abanyeshuri. Kuri ubu mwirukanye abasaga bangahe? Uyu munsi twirukanye abana bo muri segonderi uwa kabiri n'uwa gatatu hagati ya 40 na 50 sitoke suko nta kintu kirimo kubera ko tubasha kwikopesha kuri ba rwiyemezamirimo ariko urumva kuva twatangira umwaka amezi abiri wa muntu gukopa nawe aba akeneye ko ugira n'icyo utekereza ukamwishyura kugira ngo ubuzima bukomeze. Bamwe mu babyeyi barerera muri iki kigo bahise baboneraho kwamaganira kure imvugo y'uyu murezi bavuga ko nabo batajya banga kwishyura ngo ahubwo ubuzima bukomeje kurushaho kuba bubi gusa banagaragaza yuko ushatse kuba yakwishyura make ubuyobozi bw'iri shuri butakozwa ibyo kwishyura aya mafaranga. Ndetse umbwira kugira ngo umwana bamwiruka abayobozi nta ababyeyi nta mafaranga barabona ngaho reba abantu bose bandaga inyuma y'ikigo ndetse n'ubukene burimo muri ino minsi oya ntabwo ari byo rwose ntabwo byavamo neza reba nk'ubu abangabiri inyuma y'ikigo uko bameze nibatashye ngo n'ababyeyi babone ko barabirukanye bari inyuma y'ikigo neza ubungubu niko kugaragaza ko abana bari ku ishuri kandi ababyeyi batuba tuzi ko abana bagiye ku ishuri gusa nanjye wajye sindabona ubushobozi namubwiye nicara ahangaha azajya ku ishuri nabonye amafaranga aho kugira ngo rero yerere inyuma y'ikigo gutya ikibazo cyangwa ngaho ujyana amafaranga make bakayanga barashaka amafaranga yuzuye icyo kibazo ko njye n'umukobwa namubwiye ni mfite amafaranga 10,000 ahangaha asabwa 19,000 by'ishuri ubwo ati mfite amafaranga 10,000 ahangaha reka nyaguhe ryari ati diregiteri ntiyabyemera arashaka amafaranga yuzuye kandi rwose turikeneye muri iyi minsi nawe amaherezo nyine nta kibazo kujya mwana yerere wakemera akicara ukayashaka kwazajyana yuzuye icyo cyane mbona cyakundwa aho kugira ngo akomeze yerere inyuma y'ikigo yakicara hasi ukashaka amafaranga ukayamuha yuzuye nk'uko wabishaka icyo numva ntabwo ari byo bagombye gutumiza ababyeyi b'abana bakabukoresha inama bakabwira ikibazo uko giteye byananirana akaba bafata umwanzuro ntabwo bikwiriye kubera ko umwana niba afite ababyeyi akaza ku ishuri aturutse imuhira akaza kwiga ntabwo yakwitwa inzererezi niba ari ikibazo kiba kibayeho cya minerivare babirukanye bakwitwa inzererezi ntabwo bikwiriye. Ni mu gihe ubwo twateguraga iyi nkuru twagerageje kuvugisha inzego izo arizo zose zirebwa n'iki kibazo ku cyo baba bagiye gukora kugira ngo aba bana bakurwe muri ibi binani n'ibyadushobokera gusa uyu muyobozi w'ikigo yavuze ko n'ubundi gahunda ikomeje kubiga mu mashuri abanza ku munsi w'ejo nta uzinjira muri iki kigo atarishyura. Remi Ngabo Nziza, BTN TV mu mujyi wa Kigali mu karere ka Nyarugenge. Ni ababyeyi b'abana batatu biga mu mwaka wa gatandatu mu kigo cy'ishuri cya Ecole des Sciences de Gisenyi giherereye mu karere ka Rubavu umurenge wa Gisenyi.
bavuga ko hari umushinga wigenga witwa Inspire Education and Empower n'umushinga wongerera ubumenyi abarezi ukorera mu mujyi wa Kigali wabahamagaye ubabwira ko bakeneye abana babo ukazabaha amahugurwa zaberekeza kujya kwimenyereza umwuga w'uburezi mu bigo by'amashuri atandukanye hirya no hino mu gihugu kandi bakazagenerwa umushahara bakundi umwuga akaba ari wo bazakomeza muri za kaminuza bakaziga bakora haba mfite umwana wiga mu kigo cy'ishuri cyahisa mu minsi yashize hatoranyijwe ari umuryango waje gutoranya abana ku kigo umwana wanjye yigaho bakora selection y'abana 17 nawe aza kuza muri abo bana 17 baraduhamagara batubwira ko umwana nawe ari mu banyamahirwe bazajya mu mahugurwa yabo yabandi batoranyijwe nyuma yaho bongera bakora irindi selection iza kuvamo abana 5 muri abo 5 umwana wanjye nawe aza kuboneka muri abo ngabo ikibazo mfite nuko barambamagaye bambira ko bambaza ko mfite umwana witwa Simba Jibatiste tabiga kuri Esagisenye bambira ngo mbese babasha kumuduha kugira ngo abashe kudufasha kuba yafasha abandi bana aho mutuye mu mudugudu mutuyemo kwigisha ibyekenye na sayase ndamubwira ati ni byiza navuye ati ni byiza cyane kuko umwana amaze kugira imyaka kuba yafashiranga mu ndu nafata ikimeze nk'umubyeyi ariko ikaba byiza ko umwana we ubasha kwa mwamuganiriza gusa ngo habaye ijonjora atsinda abana 5 ari nabo bari bakenewe aba babyeyi bavuga ko batunguwe no kubona muri aba bana 5 hasohoka 2 gusa abandi 3 nibamenye uko byagenze byabateye guhamagara abakozi b'uyu mushinga bababwira ko babahamagaye bakababura kuri telefone zabo ngendanwa abana basimbuzwa abandi ni mu gihe aba babyeyi bavuga ko nta telefone y'aba bakozi babonye zibahamagara yewe ngo nta n'ubutumwa bwanditse bwabo babonye bemeza ko iyi myanya yagurishijwe kuko aba bakozi batagaragaza basimbuye abana babo kandi ikigo cya Ecole des Sciences de Gisenyi ariyo cyagombaga gutanga abanyeshuri gusa mu karere ka Rubavu ikintu cyadutangaje mu minsi yashize muri kino cyumweru turi kurangiza nuko muri abo 5 bagaragaye habonetse bafasha abana 2-3 baribura bibuze duhamaga tugerageza kuganira n'ubuyobozi batubwira ko baduhamagaye bakatubura none ko abana babasimbuje tukibaza ati se ni gute umwana yagira amahirwe yo kujya mu mahugurwa hamwe n'abandi bakamusimbuza kandi twebwe tutarigeze babitumenyesha birashoboka ko harimo ruswa kuko nta kuntu umwana bamuvutse uburenganzira bwe hatarimo ikintu cya ruswa turasaba kugira ngo ubuyobozi burenganure uriya mwana wahuye n'ihohoterwa ndabo ubutumwa ndabwo bigeze baduhereza batubwiye ko batuze ku matelefone kandi telefone zacu zibara kuri rezo kwa cyane cyane turabacuruzi tukoreme imitandukanye niyo bakabona utahifata uhitureba ko imese kumunda guhamagaye kwa ngo nibuze nawo ubashe kumpamagara umusubize ikibazo twagize cy'ubungenge ni ko mwa abana 5 bafashwe abana 2 gusa tukaba twibaza icy'abandi babana cyo bari bazize tukaba tutakimenye bagombye wenda nibuze impamvu dufite ubungenge ni ko bategeze basimbuza wenda abandi bana babashe kwigana nabo mu kigo cyo bizemo Umuyobozi w'umushinga Inspire Education and Empower Emmanuel Murenzi ahakana ko abana batakuwe ku rutonde ngo kuko kugeza amagingo ya urutonde rwa nyuma rutaramugeraho kandi n'igihe cyo gukora amahugurwa kitaragera ahikizera aba babyeyi ko agiye gukurikirana iki kibazo batagomba kugira ikibazo niba abana bari ku rutonde rwa 5 bakazabona ayo mahirwe nk'abandi ariko nibo navugana nawo mu rizo bw'uruti phase 2 ntabwo iratangira ya Southern na Western ero nirare nda reka nkurikirane icyo kibazo menye uko biteye na turebe niba for sure bafite buzuje ibisabwa nta kibazo don't worry turabikurikirana aya mahugurwa yagenewe abana b'abahanga kurusha abandi bazaturuka mu turere twose two mu gihugu hakaba haratoranyijwe ikigo kimwe muri buri karere cyatanze abana 5 ubizi bya siyanse barangije umwaka wa 6 w'amashuri yisumbuye wa 2021 2022 Patrick Maisha, BTN TV mu karere ka Rubavu mu ntara y'Uburengerazuba bw'u Rwanda. Impamvu ngiye mbona imyanzuro y'urukiko itarigeze yubahirizwa
twebwe turi rubanda rugufi we afite amafaranga niyo uvuze urakubitwa cyangwa ugafungwa kubaho ntago bitworoheye nyakuba perezida wa Repubulika y'u Rwanda nk'umubyeyi wacu akwiriye kugira icyo dufasha arenganura benshi yokabyara natwe nagire icyo dufasha uyu nini kuze sifa akaba umukobwa Bizimana Hasani aha ushimangira ko avukana na Nshimiye Imana ari ngo kuri ubu bakaba barimo gutabaza ngo nyuma yo kuvutswa uburenganzira mu mitungo ya se n'uwo bavuga ko ari mukase madamu w'amahoro Laurence mu rubanza BTN TV ifitiye kopi rwaciwe n'urukiko rw'ibanze rwa Nyamabuye imyanzuro igasohoka tariki 28 z'ukwa kane 2021 yemeje ko uyu Nshimiye Imana ari yavutse mu 1988 n'umunani akaba ari mwene Bizimana Hasani na Nyiramuruta Crescence aho sifa avuga ko nyuma yaho uyu nyina ubabyara atandukanye na se bitewe na Jenoside yakorewe Abatutsi mu 1994 yatumye batatana ise yaza guhunguka akaza ahunguka n'undi mugore ariwe uw'amahoro Laurence yaje kugira ikibazo agafungwa ariko iyi mitungo igasigaramo uw'amahoro Laurence aho se afungiwe akabangaza ibyo atumye kuri ubu ngubu imitungo yaratangiye kugurishwa badahawe uburenganzira mu mitungo ya se nk'uko byategetswe n'urukiko nitwa Nikuze Sifa twagize ikibazo mu mitungo ya papa twashikurwamo papa yarafunzwe musaza wanjye ariho aba ariho akura Minerva ari bashikunyishyurira ariwe Nshimiye Imana ari mukadata bita uw'amahoro Florence araza sora Nshimiye Imana ari mu mitungo iherereye Nyamirambo mu Biryogo amukuramo nabi aranamufungisha arakubitwa tubura icyerekezo duhinduka mayibobo kandi dufite ababyeyi kandi urukiko rw'ibanze rwari rwaranzuye yuko tugomba kuzaguma mu mitungo y'iwacu birangira byanze kubera mukadata impamvu ngiye mbona imyanzuro y'urukiko itarigeze yubahirizwa kwebwe turi rubanda rugufi we afite amafaranga niyo uvuze urakubitwa cyangwa ugafungwa twakuze tubayeho nk'imbobo kandi umwana akwiriye kugirwa umuryango akomokamo ariko mu by'ukuri papa afite imitungo ihagije yagakwiriye ko yaradufashije kuko ubuzima bukomeje kuducanga tubayeho nk'imbobo nta adresse tugira umugiraneza ubonetse niwe ubasha kudufasha tukabasha kurya cyangwa gucumbika ubwo nibwo buzima tubayemo kandi mu by'ukuri urukiko rwari rwaranzuye yuko tugomba kugira uburenganzira mu mitungo ya data bivuze ngo ubuzima butumereye nabi kubaho ni ikosi kubaho ntago bitworoheye nyakuba perezida wa Repubulika y'u Rwanda nk'umubyeyi wacu akwiriye kugira icyo dufasha ndabiza arenganura benshi yokabyara natwe nagire icyo dufashe kuri iki kibazo twavuganye n'uw'amahoro Laurence mu ijwi ryashimangira ko ibi bifatwa nk'imyanzuro y'urukiko watayemera none se bakubwiye ko urukiko hari icyo rwabageneye hanyuma ntibagihabwe ngo ari ukugira uburenganzira ku mitungo y'ababyeyi ari inzu ari yabagamo yaje kuyikurwamo aranafungwa aranakubitwa mu Biryogo imitungo yindi mu majyepfo irimo kugurishwa ntibayihabwa uburenganzira ngo bagire icyo babona kuri iyo mitungo uretse wenda kubikubwira ku magambo hari ibimenyetso bakweretse nabonye imyanzuro y'urukiko ivuga ko bagomba kugira uburenganzira ku mitungo urubanza rwaciriwe mu rukiko rwo muri mu majyepfo iyo myanzuro njye ntayo mfite ibi byatumye tuvugana na Evariste mu Rwanda Shyaka akaba ari umukozi w'impuzamiryango iheranira uburenganzira bwa muntu mu Rwanda Crado mu ijwi rye ashimangira ko abana bagomba guhabwa uburenganzira mu mitungo ya suko byagenda kose kandi nka Crado kino kibazo nyuma y'uko bashyikirijwe bagiye kubikurikirana ikibazo nibwo nyumvise cyari gusa tujya gukora nka Crado n'ubuvugizi turavugana n'inzego z'ubuyobozi za hariya kuko ikiriho abo bana bafite uburenganzira ku mitungo ya se bafite uburenganzira ku mitungo ya se niba ise yarafatiwe burundu
hakwiye kubaho ko iyo mitungo itambamirwa direkite ku buryo nta muntu uzongera kugurisha kuri uwo mutungo noneho byarangiza hakabaho kugana inkiko ku buryo babana bazafata 50% yitwa yase n'uwo mugore afate 50% y'imitungo kuko niba bari bafitanye niba yari afite ubasha kuri iyo mitungo ari 100% we n'umugabo wiwe ukazafata 50% yiwe andi 50% cyangwa ikindi gice cya 50% kizahita gifata abana noneho abana aribo bagicunga kuko ni igice cya se kandi se yakatiwe burundu noneho ubwo abana nibo bazakomeza kwita kuri se ariko abana bakwiye kuba bafata icyo gice cyabo ibyo bikwiye guhita bihagarara ndetse bigatambamirwa ku buryo nta mutungo n'umwe uzongera kugurishwa kuri iyo mitungo noneho akaba kubagabanya bagafata igice cya se noneho uwo mugore akagumana igice kiwe kandi niba ibyo yamaze kugurisha birenze 50% ubwo bizaba bihwaniyemo n'imitungo yiwe igice gisigaye gihabwe abana kuko naba umugabo ufunda kandi itegeko ryabibemerera. Iki kibazo ubwo kizaba gihawe umurongo ni kuze sifa ndetse na Nshimiyimana ari bakaba bahabwa uburenganzira mu mitungo ya subabyara imwe iherereye mu mujyi wa Kigali ndi kabiri mu majyepfo y'u Rwanda mu karere ka Muhanga tukaba tuzabigarukaho mu makuru ya Chata BTN TV mu mujyi wa Kigali Ndindahiro Valensi Papi.